Wa maherwe w'inyama. None se nka buriya iyo ufashe ruriya rwuma ugaherekera mu nda? Wa mabyi. Igicucu we! Iyi ni insibika, ni imburamikoro, ni nyakatsi, ni imbeba, ni ingurube, ni inzoka, mbese ni ikibatsi. Ntabwo nkeneye ko nkunda, nta naho nzahurira nawe. Niwe wisuzuguje. Ibintu murabikunda, biraryoha, sijya se murabikunda, biraryoha. Imana izi ubwenge, ni igitangaza. Imana si igitangaza? Gusa babaca bugufi hagati. Ndakwinginze wowe ukagira Imana, we wampa waba umbyaye. Ariko abasabwa nabo bakwiye kumva vuba. Hanyuma abasabwa nabo reka tusaba impande zose, kandi umugore arasaba n'umugabo agasaba. Ni uko abagore basaba baca amarenga, abagabo bagasaba bavuga banakoraho. Ariko burya ntimukimane, umugabo nawe akenera ko umuvuga ibigwi. Abagabo munkomere mu mashyi. Uko Imana yabaremye rwose, yabishushanyijeho rwose, ni abantu bakunda kubwirwa abo bari bo, ibyo bashoboye. Abenye baba batabishoboye, uragerageza. Sinababwiye ko umuntu ajya abashyira imbere se bari inyuma? Kandi iyo bashyize imbere bari inyuma, bireturuva bageze imbere. Ariko iyo bashyize inyuma, niyo baba bari imbere, ntumenye iyo banyuze. Umugabo usuzuguritse ahagarara yambaye kositime nziza, ukabona irahengamye, kuko arahagarara ukabona ntafite. Muzababona mu bukwe bagiye nko gutanga inka ariko batabyizeye. Hagarara mu bukwe ati umugore naze, ati rero, ati ya nka, avuga uti ariko iyo nkurayizira, nkurayizira. Umugabo rero akenera ko umuvuga ibigwi, naho biba bitagenze neza, wigishije neza, usa neza, urimo uragerageza, ndagukunda, ufite ihishurirwa. Uko ubivuga niko agenda bijyamo, niko agenda bibamo, niko azaba byo, kandi bizakugwa neza, bizakugwa neza. Niba nta gashashi ka mverope yazanye, bwarira kuri kwinjira muri urugo buri munsi winjira nta shashi, ubuze bururu, aba bana batagira umugati, ariko wumva ari ibiki, ntacyo byamumarira, ntacyo bimumarira, ahubwo ahita abona ko koko bihengamye. Oh, ntabwo wabashije kubona umugati, byakunaniye. Erega humura, igihombo cyanjye cyawe nicyo cyanjye. Uyu munsi ubwo utabonetse, ejo uzawubona, humura. Ariko ntabwo uzi ko ufite ubwenge? Ibuka, uzi ukuntu wabonye iriya ntebe, uzi ukuntu wazanye iriya mbwa, uzi ukuntu wazanye kiriya giti. Ariko uko ugenda ubyegeranya, umugabo agenda yegerana, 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 mu kanya akakubwira ati mvumbuye umushinga, mukabaho. Sibyo se? Abagabo beza rero, abagabo beza, aba bagore muhura nabo muri worship kuri ka gace ka mbere mugahita musinzira, birabababaza. Ntimugasinzire, mugasinzire worship igitangira, muti parararararara, mukaba murarangije, mukiryamira sha, mugagona, agasigara yicaye avuga aya yose. Ariko nk'ubu, ubu nkanjye, ubu nkanjye, ubu nkanjye, ngo kuko ukagira ngo ni umugore w'umutima, akabyuka akazinga imyenda, agapanga akabati, yarakaye. Ntiwumva? Ubundi imvugo yawe, ukoresha imvugo itoboye, ariko aho ngaho nawe Nyakso. Namaki Nyakso, meze gute? Ese tunyamwe? Meze neza. So wowe winjira utanakomanga. Ngo ntagukomanga ganti turi inshuti, ariko wabaye gute kera? Bakubwire. Ndashaka ko untera nakimenya. Ico ukora we gusa. Winjira. Ibindi zose ndimenya. Wiki? Tera inda nimenye. Iyo ni iki mbyara? Zo kubyara se waba utazara, turagerageza turebe niba uzakera. Ariko agasore kabadutse nkawe. Ntabwo tukaba. None se ibyo bintu bivuye uri uraje wituye ku muntu ngo ntera inda ngo ni Undebe uko mfite ibibazo kandi birananiye, birananiye. Nashatse akagabo k'akabwa, ni akabwa cyane, ni akabwa ni ukuri kw'Imana, ni akabwa buri buri. Niyo mpamvu natekereje ngo nze kubwira untere inda. Ubu umwana nemeye. Uvuye ku mbwa ugiye ku yindi. Aho nta kibazo, ugiriya yo ni inyarwanda, wowe uri inyamurenge, nta kibazo. We ntacu, we ntacu. Wentera inda nta kibazo. None se hagati aho ngo ngiye ndungukire, ninguha inanga yanjye ubwo ndungukire? Intanga yawe undi woyimena no hanze. Hanze ariko atari wowe. None wagenda ukayiba. Ubu ngubu nuzara umwana bakaza bakwishyuza ibintu byose, tuzabuhomba. Wowe ntera inda nzirwaye. Wumva nkubwira, none uzera mu bazungu bayigura amamiliyoni n'amamiliyoni. Aho yawe y'umuturesha kawe. None ikibazo kiri hehe? Tutekereza ko ngusumba, nzoguheza umwana muremure. Hano turi mu byo ushaka umwana uzakina vuba. Oya, ariko Ushaka wowe uzarinde. ubizungukiremo ako gahinda ko kuba mugufi, nzoka kumara. Wowe ni Guheza muremure. umwana muremure. Ntabwo mushaka. Ngewe njye no kuvuga ngo nshaka umwana uzakora agahigo ko kuba umuntu mugufi ku isi, uzabishobora? Ibyo bintu uba ntabwo ari byiza. We ntabwo uzi utekereza ko ari icyaha. Icyaha kike? Cyo kuba We mbwira, uzabishobora? Oya ye, ntabwo nashobora. Ntubona ko ndi Nta byaba umunyabwenge. bivamo rero. Oya ma, wampaye tanga. Ariko ntukaze Nipe no mu gakombe ga ndayisukira. Ntabyo mu gakombe, ntukaze buriya ngewe kugira ngo bisaba ibintu byinshi. Ntukaze ubwira umuntu gutyo gusa, umuntu ntabwo ubaje. Ni ukuvuga ngo ubundi uraza waba ukivugana n'umuntu ugahita umukinga igipirimusi cyo mu nda gutya. Reka ye. Ugahita umubwira ati: "Ushyize imbere y'inda, inda ndabona byakomeye." Ah, Ko urumva buriya ukiza mu nda haganiraga, none nta kintu uri gukora biteze. Ariko ni umuco kwinjira mudakomanya. Ndi kujya kubona nkabona umuntu Ariko ko wigize perezida, ko wigize perezida, uzashaka abarinzi kenshi. Ukuntu umuntu aba yisanzuye iwawe akaba yinjira ukuntu. Ariko ntukisanzure iwanjye ngo wisanzure no mu byanjye. Rero uraje wise wicara, nawe ukubwiye ngo rwaye karibu. Ubundi abashyitsi nkamwe, Ngo nkomange se? icyo mubwira, Yicarire, rekana na nyakubahwa. abashyitsi nkamwe ubundi tubicaza ku busonga bugari. Ariko nanone uba ukabonye agasonga bwari ni ingenzi. None se mubwire. Ahubwo njye reka mbanze nkubwire, uyu mukobwa ubu ngubu ikintu kimwicaje aha ngaha, urabona yicaye nk'umukana waraje ngo umutere inda ngo yimenye indongorane itunga. Nta kibazo, ubundi gahunda ubu. Noneho akaza afite condition. Umuntu wo uri muri za ndongorane itunga hari condition agira. Ibyo aguyeho si ibyo wagwa kuba ufite akaguru kamwe, wagwa kuba ibyo aguyeho. Bakubwire ko namubwira nka perezida. Noneho buriya hari n'ikintu Mabwiriza utazi, gutega hari n'ikintu ukora. utazi. Asigaye yarateye abagabo bafite ubugabo bw'igice, akaba yaragiye nko mu rugamba bakamurasa bakabuhusha, ukabona ni Noneho icy'ingenzi nta nubwo yabiguhatira. Ubu kera Indongorane itunga se- namubwiye nkashire mu gakombe, ntabwo kundongora. Aciye mu gakombe zihita ziva. Zikonje. Nizishake wa shira mu gakombe. Muve mu bintu byanyu, urumva? Yego. Wowe muzanapange, wenda mwazabikora. Ngiye hari ikintu nari nje kukubwira nyakiso, wenda n'uyu mukobwa yaboneraho umuntu ushonje ushaka gusama wenda n'umugaragu. Ntanshonje, nshaka inda gusa, ibindi byo nzabikora. Ubwo byo wenda ayo makuru ntabwo akureba. Agira Arashobora butije wagira koto. ngo ni ikiyongoyongo umva hariya rero hari gutora, hari uwo barutse inyama, guteka inyama. Yego. Umva, barashaka abantu bumva. Wumva abasogongeza. Exact. Ikibazo nawe ubuvuzi ibintu ubonye yaba ari nka byeri nshyashya ariko n'inyama byose biragenda. Kabisa ni agasinzi. Gusogongera ntabwo bari buguhe fagitire, kandi nimba ari inyama ubwo ni kwavura. fish fillet, ni wenda ntabwo twavuga abasilamu twumva akabenzi. Yego. Urumva agahene, inka, abarya n'inzoka umuntu yabashakisha. Yego, ko bavuga inzoka ukaza amahirwe nkabona amahirwe Iwacu ga ni ruguru ni muco hagati. Ntabwo murarya inzoka? Tuza tuzibona, abapfu rero bazibona. Murazibona, okay. None se ubwo Ubwo ni ryari se? Ni ku mugoroba. Nari maze kurabura abantu nka bangahe, ndavuga nawo kuri shumi yanjye kandi duhuga. Noneho wumva gahunda ihari, reka mbanze ndyiye inyama, ndaza kurya izanyu nimugoroba. Tureba, ariko iyi ngiyi ni amafaranga itanga, kandi urumvira ibindi ntabwo bishobora iryoshye. Ucunga ni ukumurya bufi ukuramo amagufwa. Amagufwa ni menshi, inyama ni nyinshi. Kugira amagambo yewe yaragusubiza. Reka Ubwo ube urimo inzobe. urandika. Reka ube inzobe gakeya. Karibu mwana. Wa, nta kibazo. Ntabwo waba wigikara ngo ubwire n'umuntu. Jya wicara neza, ariko ntukice nk'ikirushe cya ruri filime. Ndagira ngo wicare gute, kandi ibyo kwaka urabinteza. Ndabiguhereza, ariko urumva ngiye gahunda mbonye kubanza Iriya gutegura. iraba nimugoroba. Wowe Reka urabyumva ute aya bikubite ko kwihute kubaza uyu mugabo? Byihuta Bite gake. bite? Ndashaka gutwita hakiri kare, kandi iyo umuntu ngo afite amashaga ngo azatwite ugahunga. Okay, we nakubonye. Ikibazo se uzabya mwana uzavuka mu mpeshyi? Nta kibazo, ibyo utibikureba umwana atari ubwo tuzoguhamagara uzaba ufite Wa umwana. mugani, ibyo ntibindeba. Noneho se urabyumva ute, kubera ko mfite abashyitsi bagiye kuza, ubyumva ute tubikore ejo uyu mwana uvukiye? Oya, Se abashyitsi, wagiye turakinga nibakomanga, Kandi baragira ngo wagiye. Oya, ikintu ndi kurwanya ni mu nzu. Buriya uzi umwana uvukiye mu rutoki, uwo mwana avuka ari igisore. Ariko gakera uri umunyamabi. Avuka ari igisore, nibo ba Patino ubona hano birirwa bose buriya. Yavukiye mu rutoki. Oya, ntabwo mbifuza kuvuga ibintu we. Ariko Ntabwo mva kubwira, mbivuga. ibyo mu rutoki bireke, reka tubikore ku ishuka ryawe wenda. Ishuka ryanjye? Ukaba ariko kantupaye. Uwo mukasiro ntabwo we ahubwo urumva bampaye gahunda, we tuvugana. Ariko si ubu hari inyana y'imbwa irenze kuba umuntu mwarahuye mukuze ku myaka 30, 25, 20 na ukamujyana mu rugo rwawe mukabana, utaha munezerewe, umusoma, ujya gusenga, ujya kugenda ukamusezera, ukamura. Ikimamiyo mu kabati cyagenewe Ukacyohereza. guteka, ukagikubita umuntu mukuru. Ariko ntabwo kimubwira. Ukibangurura ingumi y'umuntu w'umugabo, ukayikubita mu majigo y'umugore wawe. Ariko nanone ntibyamugira inyana y'imbwa. Hari ubunyana bw'imbwa se burenze ubwo? Ubunyana bw'imbwa bwa mbere ni ukubyara nturere. Ako mwagiye mukurikiza n'ubuyobozi buba. Wari wumva umuyobozi wakubise umugore we? Barahari. Rahira, ntago Ese si ndabona. abantu mu ngo z'abayobozi rega nazo zibamo amakimbirane, zose si ingo. Ni uko batabitubwira. Ahubwo hari ibyo mutamenya, aba bakira bazingagari nabo niko biba bimeze. Nta gagari rwana.